Inkingi eshanu zo kubakiraho urukundo. Urukundo haba hagati y'abashakanye, haba no ku babiteganya, bigaragara ko kenshi haba harimo imbogamizi zitari nke, ari naho usanga ingo zimwe na zimwe zitamara kabiri, cyangwa ugasanga zubakiye ku matiku n'umwiryane. Izi rero ni zimwe mu nkingi zagufasha kunoza no kuvugurura urukundo hagati yanyu mwembi. Inkingi ya mbere, kubakira ku kuri. Ni byiza kubakira ku kuri, ugahora ubwiza uwo mwashakanye cyangwa umukunzi wawe ukuri, ukamwereka uko uri kandi ukirinda kugira iby'umukinga. Ibyo bizongera icyizere hagati yanyu, bityo urukundo rwanyu rushinge imizi. Inkingi ya kabiri, kubakira ku bwumvikane n'ibiganiro. Akenshi usanga hagati y'abashakanye cyangwa abakundana habamo utuntu batumvikanaho bitewe no kudasobanukirwa cyangwa kudakunda ibintu bimwe. Ku bashakanye usanga nk'ikibazo cyo gutera akabariro gishobora kuba intandaro yo gucana inyuma, kandi mu by'ukuri bari bakwiye kuganira bakareba aho bitagenda ndetse bakanumvikana uburyo bwo kubikosora. Biragayitse kuba nk'umugabo yacinye mu mugore we ubona ko atazi kumukorera ibi n'ibi, kandi ari we wari ukwiye kumwungura ibitekerezo aho umwe adasobanukiwe undi akamufasha, kuko nyine baba barashakanye ngo bafashanye muri byose by'umwihariko ibibareba bombi. Ku batarushinga rero nabo ni ngombwa kuganira ukamenya ngo umukunzi wanjye akunda iki akanga iki, bityo urukundo rwanyu ugasanga nta rwikekwe n'umwiryane rurangwamo. Kubakira ukwemera amakosa no gusabana imbabazi. Burya koko ngo ntazibana zidakomanya amahembe. Ni ibintu bisanzwe rero ko ababana cyangwa ababiteganya bashobora guhemukirana, umwe akaba yakora ikintu kibabaza mugenzi we cyangwa kikamutera gikomeye ku mutima. Ntukazuyaze rero kwemera amakosa igihe wahemukiye umukunzi wawe cyangwa se uwo mwashakanye, kuko aba yiteguye kukumva no kukubabarira. Kwemera amakosa no gusaba imbabazi bizatuma wowe ubwawe wakosheje uruhuka ku mutima, ndetse n'umukunzi wawe cyangwa uwo mwashakanye yumva atuje, abone ko wahaye agaciro akababaro cyangwa agahinda ke, bityo arusheho kukwibonamo no kukugirira icyizere. Nawe kandi jya uhora witeguye kumubabarira igihe akoze ibitagushimisha, kuko urukundo nyarwo rubabarira. Ingingo ya kane, kubakira ku kubahana. Kubahana hagati y'abashakanye cyangwa hagati y'abakundana ni ikintu cy'ingenzi cyane. Si byiza na gato ko uturaho gahunda umukunzi wawe cyangwa uwo mwashakanye bigaragara ko wazipanze uko ubishaka kandi icyemezo ari cyawe wenyine. Ibi bikunze kugaragara cyane ku basore n'abagabo, aho usanga abwira umukunzi we ibyemezo yafashe kandi bigomba gushyirwa mu bikorwa. Burya niyo wabyemeye kubera kubura uko agira, ntashobora kukubaha kuko nawe uba utamwubashye, ahubwo wenda ashobora gutinya, ariko kukubaha byo biba biri kure. Ni byiza rero ko umwubaha mukajya inama muri byose, kandi ukamuha nawe umwanya wo kugira uruhare ku bikorwa n'imishinga muteganya. Si byiza kandi kugenda upfobya umukunzi wawe mu bandi. Garagaze ko umukunda, umwiyumvamo, kandi nta soni cyangwa ipfunwe aguteye bitume unamwubahisha mu bandi, cyane ko iyo umusuzuguje nawe burya uba warangije gusuzugurwa. Inkingi ya gatanu, kubakira ku kwihangana. Bijya bibaho kenshi ko ubona umukunzi wawe cyangwa uwo mwashakanye akunaniza, ariko kubw'urukundo umukunda ukumva utamureka. Benshi nawe usanga biteza rubanda ugasanga urugo ruhise rusenyuka. Ibyiza rero ni ugukomeza kwihangana ukajya wereka umukunzi wawe ko akubabaza, ariko nanone bitatuma umureka. Gerageza kumwitaho ndetse birenze, nawe si umwana azagera ahabone ko umufatiye runini. Ibyo ni kimwe mu byatuma ahinduka akabona ko uri umukunzi w'agaciro kuri we, bityo akajya atuza mu kubahana, maze urukundo rwanyu rugashinga imizi itajegajega.